Clement cyangwa se Daddy aributswa ko akwiye kongera kuvuna igitanda agasubiza ingobyi umugongo akatubyera agahungu cyangwa se nyine mu makeya akibaruka agakobwa. Ibi byose byabaye nyuma yuko Irene Murindahabi akoze ubukwe nuko bagirana ikiganiro nyine bariho batera ubuse cyangwa se bariho bagana nyine bya bintu bitagutera story cyangwa se kungurana ibitekerezo. Nuko Daddy aragira ati rwose nifuza yuko rwose aka kanya utakagombye kuba urahangaha, umuntu wakoze ubukwe ejo ese kuko nyine ukwiye kuba uri hano, wagwe kuba nyine uri kwinjoyinga n'umugore wawe, wagakwiye kuba nyine uri kumushimira, uri kumufata neza, bya bindi twita nyine honeymoon cyangwa se igihe cyabuki. Nuko Irene nawe aragira ati rwose nyamuneka Daddy nawe rwose ibyo ndabyumva, ntago nagakwiye kuba ndahangaha, ariko nawe ukwiye kongera gutera inda. Nyine yarariho amwibutse yuko rwose akwiye kongera gusubiza ingobyi umugongo, akwiye kongera kuvuna igitanda kugira ngo nyine ahereze ibyishimo umuryango cyangwa se ahereze ibyishimo bidasanzwe umugore wiwe. Yaragize ati rwose wowe kabyariwe kandi wowe ugaheka we, twifuze ko twongera kubona umudamu wawe nyine afite ibyishimo cyangwa se nyine ugomba kumuhereza happiness, mugomba kwinjinga mukishimana, ubundi tukabona rwose akuzuye umutima karo gasesekara ku munwa. Urabizi neza ubundi ibyishimo by'umuryango, nyine ibyishimo by'umugore n'umugabo bigaragara cyane iyo umugore atwite cyangwa se iyo rwose yibarutse. Nyamuneka rwose uyu munsi ngwereje ikaze, tugiye kurebera hamwe inkuru ziri turende cyane kurenza izindi zose hano mu Rwanda. Ushobora kuba udukunda uri mu Rwanda cyangwa se uri no hanze y'igihugu cy'u Rwanda, ariko especially abantu mudukunda muri mu majyaruguru, amajyepfo, iburasirazuba ndetse n'iburengerazuba, Imana ikomeze kugenda ibagirira neza cyane. Ushobora kuba utameze neza, ariko ndakwibutsa neza ko rwose Imana ihora ihoze. Uyu munsi bishobora kuba bitameze neza, ariko ejo byahinduka bikagenda neza cyane. Uyu munsi ushobora kuba wenda uri kuvugwa nabi, uri guca mu ntambara, abantu bari kukwanga, abantu nyine barakwifuriza ibintu bitari byiza, ariko ndagira nkubwire ngo uwo Imana yatunze inkoni nta cyayitambika. Kandi baravuga ngo kuba turiho ntabwo ari imigambi y'abantu, kuba turiho ntabwo ari ukubera yuko nyine abantu batatwifuriza ibintu bitari byiza, cyangwa se ntabwo ari ukubera yuko abantu batatugendaho, ariko bakugendaho Imana ikakwereka yuko rwose ukwiye kubaho. Reka nongere ngwereze kaziro cyane rwose wowe ko turebana ano makuru cyangwa se izi nkuru ziri turende cyane kurenza izindi zose hano mu Rwanda. Inkuru ya mbere iri turende cyane kurenza izindi zose hano mu Rwanda iyo umusore witwa Uwizeyimana Mariko, cyangwa se umwite Ruke Kirabiranya, umwite Kimomu, umwite nyine Nagikwe. Uyu musore mu minsi ishize yagize gutya akorana ikiganiro n'Igihe cyangwa se ikinyamakuru cyitwa Igihe. Uyu musore bamubaje ibintu byinshi bigiye bitandukanye, bamubaje ibibazo byinshi bigiye bitandukanye, ariko especially cyangwa se by'umwihariko ndashaka ko turebera hamwe cyangwa se tugaruka ku bibazo bigera kuri 2 gusa. Ruke Kirabiranya baramubaje bati se wigeze wiga? Umva uko Ruke Kirabiranya yarasubije ati rwose ngewe ntabwo nigeze niga. Baramubaje bati se wize amashuri angahe? Arasubiza ati rwose nagarukiye mu 3 segonderi birananira, cyangwa se minerivare irabura mitambivamo, nigira nyine gushakisha ayandi mashuri hanze. Ariko yaragize ati rwose mfite certificate nyinshi zigiye zitandukanye, mfite nyine impamyabumenyi cyangwa se buriya impamyabumenyi n'impamyabushobozi ntabwo nzi kubitandukanya neza, ariko hari impamyabumenyi nyine ni ikintu ufitemo ubumenyi, no impamyabushobozi ni ikintu ufiteho ubumenyi ukaba hari nyine uzi no kugikora. Nge ahari ndumva ari uko nguko bameze, cyangwa se ndumva ari uko nguko biba byestaye. Ruke Kirabiranya baramubaje bati se wigeze wiga? Arasubiza ati rwose ngewe ntabwo nigeze niga, nta diplome ngira, nagarukiye mu 3 kandi rwose mba numva nabyadangije cyangwa se mba numva nabirenze. Ariko Ruke yaragize ati rwose ntabwo naretse kwiga kubera yuko nyine muri makeya nyine mu rugo babishakaga, cyangwa se ntabwo naretse kwiga nyine kubera yuko wenda nari nabuze ubushobozi. Ati ngiye rwose nigize ikirara, nigize ikigomeke, ati nagiraga gutya nyine nkabona ibintu byose ticari kuvuga, nkabona ndabizi cyangwa se nkabona nabifetse. Ati birangira mvuye mu ishuri cyangwa se birangira nakomeje amashuri. Abantu benshi bakomeje kugenda bibaza bati se ni gute umuntu yasobanura nyine filimi akavuga indimi nka ziriya atarigeze yiga? Abantu benshi batangiye kuryana inzara, bamwe barabyemeza abandi barabihakana, ariko nanjye rwose ntabwo nabyemera na gatoya. Kuba umuntu yasobanura filimi, kuba umuntu ashobora kuvuga indimi zirenga 5 atarigeze yiga biragoye. Ariko abantu benshi impamvu nyine bamwe na bamwe bari kubyemera, nta muntu umwe uzi ahantu Ruke Kirabiranya yaba yarasoreje segonde. Ikindi cya kabiri, nta muntu umwe nyine waba
kuba uzi ahantu Roke Kiraberanye yaba yarize university cyangwa se yaba yarize kaminuza ngayo ngukora rwose iyo ni inkuru iri tune cyane kurenza izindi zose hano mu Rwanda ariko narayivaho Roke Kiraberanye baramubaje bati se ku nzoga nyine ubyumva gute iyo bavuze nyine inzoga mu rubyiruko ese nyine wowe wabisobanura gute Roke yaragize ati rwose umuntu nkunda umuntu nifuriza ibyiza ntabwo namwifuriza kubatwa n'inzoga inshuti yanjye umuvandimwe wanjye namugira inama rwose yo kudakunda inzoga rero nyamuneka urumva yuko Roke n'umwe mu bantu nyine bagira story cyangwa se muri interview mu kiganiro rwose ndakubwiza ukuri iyi interview ya Roke ntabwo wayikuraho ijisho ntabwo wayikuraho amatwi dore ikintu kimwe gusa ngewe nigiye kuri Roke mu buzima bwanjye icyambe no kuba hard working sinshike intege icya kabiri Roke namwigiyeho yuko rwose n'ahantu Imana itagukura kandi n'ahantu itakugeza uyu munsi ushobora kuba uri kureba ino video utifitiye icyizere cy'ubuzima ariko ndakumenyesha neza yuko rwose Imana ijya ihindura ibintu uyu munsi ushobora kuba utameze neza abantu bakakwanga bakabona yuko uri umukene bakabona yuko ntacyo uzageraho nyine bakabona yuko ntabwo wigeze wiga ntabwo wigeze nyine bakakurebera ahantu wakura iterambere bakahabura ariko ndakubwiza ukuri Imana iyo ije mu buzima bwawe rimwe ikavuga ngo ndaje ihindura ibintu byose uhita umenya ibintu utarigeze wiga uhita umenya nyine uhita uhura n'inshuti n'abakire utarigeze wiga byose Imana ikakugira neza mu gihe gito cyane cyangwa ndakubabwira ngo buriya nyamuneka kuba uriho uhumeka ntabwo ari uko abantu batakwanga icyo kintu cyo rwose uzakimenye kuba ugenda uri muzima ntabwo ari uko abantu batakwifuriza ibintu bitari byiza kandi kuba uriho nyamuneka rwose ntabwo ari uko abantu nyine kuba turiho ntabwo ari ukubera imigambi y'abantu kandi Vestine ndetse na Dorcas barabiririmbye bagira bati rwose iyaba ari imigambi y'abantu iyaba ari ukubera ko nyine ari ibyifuzo by'abantu ntabwo twagombye kuba tukibukwa cyangwa se ntabwo twagombye kuba tugihumeka umwuka w'abazima ariko kubera yuko Imana idukunda kubera nyine turi abana bayo cyangwa se nyine natwe idushyira mu muryango wayo rero nyamuneka umuntu nakwanga uzamureke umuntu nakwifuza ikintu kitari cyiza uzamureke ariko nkwibutsa neza yuko akantu ugomba kukwibutsa aka kanya niba ukunda ibiganiro byanjye nubona umuntu muri inshuti ukabona ahora kurakariye ukabona umuntu ahoraho ikinyamenyo ukabona umuntu yo muri kumwe ntabwo ashaka guseka ariko yahura n'abandi ukabona arishimye uwo muntu abakwanga cyangwa se mufitanye ikibazo nyamuneka rwose inkuru zanjye nagomba gameje kubagezaho amakuru ari trend gusa twungurana n'ibitekerezo nka kurabura cyangwa se nka kugira inama y'uburyo ugomba kwitwara muri societe ugomba kugenda wigengesereye ugana gufasha abantu bose cyo ni icyambere ukaba neza n'abantu bose ababishaka kandi abatabishaka ukabareka ati kubera iki Imana yaranditse iravuga ngo akakantu kumva neza cyane Imana yaravuze ngo nkunda bankunda kandi rwose nkakunda abacakana umwete kubera ko bo bazambona nkunda bankunda kandi abacakana umwete bazambona nanjye ngakubaza nise wowe urinde wo kuba nyine wakunda umuntu utagukunda kandi Imana yaravuze ngo nkunda bankunda kandi abacakana umwete bazambona nyine abacakana umwete bazambona bivuze ngo wowe gukunda umuntu utagukunda rwose uzamukunde pe ntuzamwifurize ibintu bitari byiza ariko nyine uzakurokone isi y'umwari mufitanye cyangwa se nuzakomeze kumwambira ukene kubera yuko byazakugwa nabi cyangwa se nyine mu makeya byazatuma ugira umutima utari mwiza nyuma ya zino nama reka turebera hamwe indi nkuru ya kabiri ero turonde cyane kurenza izindi zose hano mu Rwanda inkuru ya kabiri niyo mugabo witwa Irene Murindahabi ndetse kandi rwose n'uwitwa Daddy cyangwa se umwite Kiramani mu minsi yashize abangaba bagize gutya bakorana ikiganiro nuko Kiramani agira ati rwose Irene nagwa akombye kubura ahangaha wagombye kuba uri muri honeymoon cyangwa se uri kwinjoyinga igihe cyabuki dore ejo wakoze ubukwe none ubyukiye mu kiganiro ibi ngibi nabyo rwose byatangaje abantu benshi ni gute umuntu akora ubukwe ejo agahita byuka ajya kwikora ikiganiro cyangwa se ajya gutanga interview si ibyo gusa kandi rwose Irene nawe yaragize ati rwose ibyo ndabyemera nakosheje ndajya muri honeymoon atari kunanda gusaba akantu kamwe gusa twifuza kongera kuvuna igitana rwose ukongera ugasubiza ingobyi umugongo turashaka kubona umugore witwa Shemuza atwite cyangwa se turashaka kubona akana k'agakobwa cyangwa se kagahungu muri 2027 ibyo byose nyine babigane basa nk'abatera ubuse cyangwa se basa nk'abariho batera story ariko ibi ngibi nyine byakomeje kugenda nyine biryohera abantu benshi rwose ino interview abantu benshi barayikunze
kandi sindayireba, ariko nanjye ndumva mfite amatsiko yo kureba iyo interview. Nyine bakomeje kugenda banungira agatoki, mbona utuntu tw'udushoti, nyine nkavuga ati rwose ino nkuru ifite vibe kandi ino nkuru iraryoshye cyane. Nayo nguko rero rwose ikintu cya mbere nakigira wenda kuri bano bagabo babiri, icya mbere rwose nuko kuba umuntu yakoze mariage, kuba umuntu yakoze ubukwe ntabwo bihindura ubuzima agomba kuba mu cyo. Nicyo cya mbere nigiye kuri Irene. Icya kabiri nigiye kuri Daddy cyangwa se kuri Clement, ni ugukunda umugore ndetse kandi rwose nkereka abafana banjye yuko nyine ndi inyuma yiwe mu bintu byose. Ngaho rero Daddy cyangwa se Clement nagire gutya rwose yongere atubyeraga ngo cyangwa se ahita kubitamo n'agakobwa, nta kintu bitwaye, upfa kuba nyine abakunzi biwe aribo bamusabye cyangwa se aribo babigizemwo uruhare. Inkuru ya gatatu ikomeye cyane iri turendi cyane kurenza izindi zose hano mu Rwanda ni inkuru y'uwitwa Miki cyangwa se uyu mudamu witwa Mukobwajana Asifiwe. Ubundi uyu mudamu mwese muramuzi, ni icyamamare n'umukinnyi wa filimi kandi afite umufasha cyangwa se umutware witwa Aga Promota. Abangaba nta muntu utabaza hano mu Rwanda. Miki yagize gutya ajya kuri social media ziwe ashimira cyane umugabo we cyangwa se ashimira umutware we. Ibi ngibi narabikunze kurenza uko abitekereza kandi abantu benshi nyine barabyishimiye. Miki yaragize ati rwose mugabo wanjye mwiza Aga Promota, ndagushimira yuko wamisemo mu bandi bakobwa bose, ndongera ndagushimira kubera yuko rwose warihanganye umba hafi, wemeye gutakaza byose by'agaciro wari ufite kugira ngo ugumane nanjye. Ibyo ndabigushimira kandi nzaguma mbigushimira. Ibi ngibi byatumye cyangwa se byaneye kuzabategurira top 5 y'abagore bakunda abagabo babo kurenza abandi bose mu Rwanda. Ejo rwose nzabategura ikigeranyo, ntuzabure cyangwa se niba ubyifuza uze gucasa muri comment nguruti Ivan uzadutegure icyo cyegeranyo kandi uzatubwire nyine n'impamvu abo bagore bakunda abagabo babo. Rwose ndashaka ko tuzabiga no kubera yuko ndabizi neza ko ari abantu bakunda ibiganiro byanjye kandi bakunda inama mbagira umutsi ku munsi. Si ibyo gusa kandi uyu mudamu cyangwa se uyu mumama yagize gutya rwose arongera yihaniriza umuntu witwa Dogiteri Nsabi, aramubwira ati rwose ujye uvuga ibintu byose, ujye ukinisha ibintu byose, ariko nibigera kuri my husband stop cyangwa se genda gake hagara kubera yuko byagukoraho. Ibyo byose byaturutse kuki ngo Nsabi yagize gutya ahereza collaboration cyangwa se ahereza collaboration. Ubundi nyine ni ngakora kuri Instagram usanga wenda video wenda na postinze iri kuri Instagram y'undi muntu kubera yuko yamereje support cyangwa se yankolaboratinze nyine mu makeya kugira ngo ansupporting cyangwa se kugira ngo anzamure. Rongo umuntu yagize gutya akora inkuru, ntabwo ndibuze kuba nabyinjiramo cyane kugira ngo nyine naza kuba nakiteza ibibazo cyangwa se naza kwikura amateko atari ngombwa. Ngo umuntu yagize gutya aposting inkuru nyine asa nk'ari gutera blague, noneho arangije asaba collaboration Nsabi arangije arayimuhereza. Nuko rwose Miki nawe akubise akajisho asanga nyine ya story cyangwa se ya post iri kuri nyine iri no kuri account ya Nsabi. Ngo rwose byaramubaje ikindi cya kabiri nyine ahita nyine. Ubundi murabizi neza ko Miki no umuntu utagira ifana cyangwa se nyine make ukuntu ateye, iyo mugiranye ikibazo ntabwo yabasha kubyihanganira. Nuko yaje gutya nyine abwira Nsabi ati rwose genda gake cyane bigera kuri famille yanjye, jya ushyiramo akaro gake na feri kubera yuko ahangaho rwose twahagunganira cyangwa se havamo ikintu kitari cyiza. Ibintu byose ubundi ngewe uko nabibonye Miki wibeshye ugashaka kwinjira umuntu bita umugabo wiwe, ibintu byose watekerezaga byahita bihinduka zero. Miki wakora ibintu byose ariko bigeze kuri famille ye bikagera ku mugabo we, nyamuneka rwose wagenda gake cyane kubera yuko byahita bikugwa nabi cyane. Iyo nayo ni inkuru iri tunane cyane kurenza izindi zose hano mu Rwanda. Iyindi nkuru iri turendi cyane kurenza izindi zose hano mu Rwanda ni y'umuhanzi witwa Moni Feri. Uyu nguyu atuye mu gihugu cya Uganda cyangwa se yavukiye ndetse kandi nyine akora mu gihugu cya Uganda. Abantu benshi bakunze kumwita Uwase cyangwa se nyine nabonye agira amazina menshi agiye atandukanye. Uyu mudamu yagize gutya nawe rwose aza kuri platform ziwe yandika nyine amenyesha abakunzi biwe yuko rwose yitegura kwibaruka umwana w'umukobwa. Kandi rwose agiye avuga ibintu byinshi, aragira ati rwose uyu mwana ni umugisha, uyu mwana nyine yaje mu buryo butunguranye, ariko ndakubwiza ukuri uyu mwana nyine sinzi ukuntu ngiye nabivuga, ariko nyine yavuze amagambo menshi, yakoresheje ururimi rw'icyongereza aho yagiraga ati rwose uyu mwana nge uburyo namubonye ntabwo nari mbyiteze, ariko ndakubwiza ukuri rwose uyu mwana wanjye ni ingabire. Ati mu minsi mike ndabahereza rwose umugisha cyangwa se ndabahereza umukobwa wanyu, ndabahereza
ndabahereza umwari wanyu cyangwa se ndabahereza nyine sinzi ukuntu ngiye nabivuga cyangwa se ubundi ni umuziranenge. Ubundi tuvuze umukobwa tuba tuvuze amahoro, icyo ni icyambere, tuba tuvuze ibyishimo, tuba tuvuze iterambere, tuba tuvuze inka nyinshi cyane. Niba azajya bavuga umukobwa uzajya wumva ibintu byose bibaho, umuryango, inka, ikintu cyose nyine, ikintu cyose uzi cyiza n'amahoro rwose bisobanuye cyangwa se bisigura umwana w'umukobwa. Romani Afurere abakunzi be muri Uganda especially, nyamuneka rwose namwe mwitegure yuko mu minsi mike cyane arabahereza umwuzukuru. Sinzi niba rwose inkuru zanjye uzikunda cyangwa se niba utanazikunda, ariko niba utazikunda ugiye wihangana kubera yuko njyewe ntabwo naremewe ubunyamakuru, nanjye ni ukubura ukongera cyangwa se n'uburyo bwo gushaka amaramuko n'uburyo bwo kwishakishiriza ubuzima. Icyo usabwa nta kindi ni ugukurikirana ibyo dukora umunsi ku munsi. Iyindi nkuru iri turane cyane hano mu Rwanda, mwese mwakomeje kugenda amubona amafoto, utuvido tugiye dutandukanye ku masosho media. Hari abagabo bagize gutya hano mu Rwanda rwose ngo bagira gutya biga umushinga, baravuga bati twebwe tugomba gushinga umushinga wo kuzajya dusaba kandi tukabikiramo rwose tugatera imbere. Mwoka byaramwe mwogaheka mwe, njyewe ngo ibintu byarancanze cyangwa se byaranshobeye, ngo bagize gutya bashaka imiti izagituma nyine bagira ibisebe ku bugabo bwabo kugira ngo bajye bayifashisha basaba, ariko igitangaje baragiye bashaka microphone cyangwa se zirandangura amajwi, bakajya bagenda bavuga ati rwose dukeneye ubufasha, turarwaye, batwohereje hanze cyangwa se baduha transferi, turashaka kujya kwivuza, ati rwose mudufashe. Abantu benshi ngo barabafashije rero rwose, hari abavandimwe batangiye kugenda babikeka cyangwa se batangiye kugenda babivumbura, nuko batanga amakuru, bakoze iperereza basanga uko nyine abo bagabo ntabwo rwose barwaye, nyine basangana ubutekamutwe cyangwa se basangana ibya biri twita ubusikama. Ngo nukuri rwose nyine bakimara gukora checking cyangwa se bakimara nyine gufata abo bagabo, basanze nyine ibyo bintu bitabo cyangwa se bitarigeze binabaho, nta burwayi bafite, ahubwo nyine ngo bari bafite manager wabo cyangwa se bari bafite boss wabo bagenaga bakavisa nyine macya. Urumva nyine bari bafite akazi, bari barihimbiye cyangwa se bari barihangiye umurimo muri macya, niko nyine twabivuga. Ro abangaba bakaba baratawe muri yombi cyangwa se nyine makeya bakaba barafashwe bagashyikirizwa inzego z'umutekano. Akanya nyine tuvugana nyine bakaba baravuze yuko rwose bafite nyine bafite umukoresha cyangwa se bafite umuntu wabakoreshaga. Ro urumva yuko nyamuneka rwose ahantu tugeze mu Rwanda ibintu birakomeye, utitonze rwose nyamuneka ayawe yahomba, kandi nyine ugasanga nyine ubufasha utanze wenda wibwiraga yuko nyine ari ugufasha abantu, kandi wenda nyine ibyo ubafashije atari nabyo. Nawe utekereza umuntu ahereye umwaka wa mbere wamugana asaba, umwaka wa kabiri, wa gatatu, wa kane, wa gatanu, nyamuneka ni ibintu bitari byiza. Ariko ntabwo nkubwira yuko cyangwa se ntabwo ndi kugushishikariza nyine ngo ntugafashe, oya wejye ufasha rwose, ariko mu gufasha kwawe jya witonda cyangwa se jya wigengesera, nyine jya witwararika cyane. Reka tujye ku yindi nkuru iri tunene cyane kurenza izindi zose hano mu Rwanda. Mu minsi yashize mu majyepfo mu karere ka Nyanza mwabonye inkuru rwose ngo y'abana b'abakobwa bagize gutya bakora bidi n'abashuti babo, ariko nyine biza kurangira bidagaduye cyangwa se barenga umupaka, niko twabivuga, bakora icyo twita ubusambanyi. Abangaba rero rwose ngo bari kumwe na mama wabo, ariko nyine ngo bamwe muri bo baje kuba bafatwa barafungwa cyangwa se bashyikirizwa inzego z'umutekano. Nyamuneka nanjye nkibaza nise koko mwuka byaramwe ibi ni ibiki noneho byateye mu rubyiruko rw'u Rwanda, cyangwa se ni ibiki nyine byamaje kwinjirira abana b'Abanyarwanda. Nyamuneka niba uri umubyeyi kutarinda umwana wawe ni ikibazo, niba uri umupapa cyangwa se ukaba uri umumama ukaba ufite umwana ugeze mu myaka hejuru ya 15 nutamwitaho urawugiye ejo n'ejo bundi ibibazo bizaza bikwitura hejuru, kandi rwose utazi uko byagenze. Iyi ni nkuru iri turane cyane hano mu Rwanda kurenza izindi zose, ni inkuru yitwa The Ben. The Ben ari gukora amateka mu gihugu cy'u Rwanda, aho yakoze indirimbo nabivuga gute, ni mu byumweru bibiri ikaba yaragize miliyoni zirenga 2. Ni ibintu bidasanzwe hano mu Rwanda kubera yuko abantu benshi byonyine iyo abonye 1M cyangwa se iyo abonye miliyoni araserebura akishima cyane. Iyi nkuru iri tone cyane kurenza izindi zose no mu Rwanda, niyo umuntu witwa Kazungu Ka Boss. Abantu benshi ntabwo mwari muzi, ariko Kazungu Ka Boss yagize gutya aza kuri kamera aho yari kumwe n'umusore nari kwibuka neza nyine ufite ibibazo by'urugo mu maso, aho nyine yari gushimira uwitwa Murungi Sabe, ariko ku nshuro ya mbere Kazungu Ka Boss yaragaragaye. Ni umusore w'inzobe kabisa, nyine ubona yuko nyine afite igihagararo. Si ibyo gusa kandi
ndagushimiye cyane wowe warebye izi nkuru kuva utangiye kugera ahangaha igeze. Inkuru ya mbere twabonye ari yitwa Rocky, aho nyine yavuze ko rwose atigeze yiga kandi aho yavuze ati rwose umuntu nkunda sinamwifuriza gukunda inzoga. No inkuru ya kabiri y'uwitwa Irene Munindahabi ndetse nyine n'inshuti we yitwa Clement, aho bari bari gutera ubusi. Nyine Irene agira ati rwose wowe kabyara we gira gutya nyine wongere uvune igitanda dusubize ingobyi umugongo. Iyindi nkuru ni yitwa Mike, aho yashimiye umugabo we cyane amwe ati rwose nagushimira nyine kuba waramisemo cyangwa se kuba waremeye kubana nanjye ukankura mu bandi bakobwa. No iyindi nkuru twabonye muri kino kiganiro cyacu niyo witwa Mboni ya Frere, aho yatangaje ko rwose yitegura kwibaruka imfura y'umukobwa, umunyarwandakazi Amahoro Peace cyangwa se nyine navuga inka. Bundi iyo bavuze mukobwa jana se wumva iki? Nyine wumva icyo bavuze mukobwa jana bivuze ngo ni amahoro kandi ari kumwe n'inka cyangwa se ari kumwe n'ubutunzi bwinshi cyane. Iyindi nkuru iri tuna cyane no mu Rwanda ni inkuru y'abagabo nyine bagize gutya bihangira umushinga wo gusaba bagaragaza ko rwose bafite ikibazo cy'uburwayi bw'ubugabo, nyamara icyo kibazo najyari cyangwa se nabyigeze bibaho. Iyindi nkuru ikomeye cyane twabonye nakubwiye yuko urubyiruko hari abana b'abakobwa cyangwa se hari abasore n'ingimbi bagize gutya bategura pati, ubundi haberamo ibintu bidasanzwe bya bindi bita gushya. Barahatwitse nyine ubundi barahatwika ariko ntabwo byigeze bibaboneza kubera yuko nyamuneka rwose nta muntu wakora ikibi ngo gisige amahoro. Iyindi nkuru rero itangaje cyane mu Rwanda ni yuko The Ben yagize gutya agakora amateka, agakora indirimbo mu byumweru 2 gusa igakubita 2M views cyangwa se ikagira views miliyoni 2 zirenga ndetse n'imisago mu byumweru 2 gusa. Ni ibintu bidasanzwe no mu Rwanda kandi n'ibintu bitamenyerewe n'abantu bose. Iyindi nkuru ya nyuma twasoreje ni y'uwitwa Kazunguka Boss, nabwiye ko bwa mbere ku nshuro ya mbere yaje kuri kamera cyangwa se yarigaragaje. Njye ukumva nk'ibisanzwe amazina yanjye nitwa Iva Sadisaviye. Imana ikurinde igweze everything kandi iguhe power, igwe imbaraga mu byo ukora byose. Kandi subscribe, like, share kugira ngo tujye dukomeza kubana umunsi ku munsi. Asalamusa ciao. Riremeranya abahungu banje n'abakobwa banje. Ibintu bya social media ni ibintu bisaba kugira ngo ugende gake utagira ibintu by'amoko. Ngiye mu Rugisabwe ntago tuziranye, ngaye baza umuntu mutaziranye bwa mbere. Reba